nimba yarashyizemo ibiki ashobora kuba yaranshyiremo ibintu kuko naranyweye noneho numva ntago nzahantu ndi numva ubwenge butangiye guhinduka nagize ubwoba ati ibaze abaye yamfashe nko kungufu ni igiki waba waramubwiye rero sasa soka n'abashuti bawe aravuga ngo nigize indayanga ibiki ni ba banyeshyari nyine tusuje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu aho muriherereye hose mandeli mande reka mbabwire ati aho muherereye hose turabasuje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu aho muherereye hose mandeli mande reka mbabwire ati peace kubasani aho muri hose nyagasana bamera umugisha hanyuma rero ni ange nk'ibisanzwe wowe witwa gute urandika muri comment tubwire amazina yawe utubwire naho uherereye kugira ngo tujye tubasha kubamenya aho muherereye hose amajyepfo amajyaruguru ibirasirazuba ndetse n'ibirengera bwaryo ntabwo twakibagirwa n'umujyi wa Kigali rwose dore ko ari naho duherereye abanyamahanga badukurikiye by'umwihariko abanyarwanda baba mu mahanga abadiaspora ni intara ya gatandatu of course niba utari ubizi ubimenye hanyuma rero n'abarundi batwereka ko badukurikiye umunsi ku munsi rwose turabakunda natwe cyane uyu munsi rero nkuko nababwiye ngo ntabwo nzijya mbaha agahenge oh my god nababwiye ngo ntabwo nzigera mbaha agahenge mvuze ngo iki ntabwo nzigera mbaha agahenge uyu munsi rero ntabatindiye kameramana aramfasha yerekana umuntu turi kumwe oh my god niwe tugiye kuganira rero mugiye kumenya byinshi kuri we nanjye mfatireho mbimenye narababwiye ngo nzabagerera ahantu mutazigera mugera nzababera ahantu mutari nyine rwose nafashemo rero n'umukobwa mwiza nk'uko muri kubibona oh my god niwe tugiye kuganira reka nanjye muhe ikaze hi cute hi umeze neza meze neza cyane aba kuri iminsi ni meza aba ugiye gutangira twibwira amazina ni nde ok amazina yanjye yitwa Ishimwe Cynthia namenyekanye cyane muri filime Depression abantu niyo bagiye bamenyamo cyane ok Cynthia Cynthia tuguha ikaze mu kiganiro ugira isoni se oya ntabwo ngira isoni ntabwo uzigira 2023 reka aricyo kibazo ntangiraho kuko turi mu ntangiriro y'umwaka ariko mpita nkubaza ese 2023 yagenze gute kuri wowe yakugendekeye gute ngiye 2023 wa mbere umwaka nyine mwiza ntabwo ari mwiza cyane ariko hari harimo ibibi bikeye hari ikintu cyakubayeho ku buryo ushobora kuvuga ati iki kintu sinshobora kukibagirwa hari umuntu abura abe hari ukuntu umuntu nyine ahora n'agakrizi kakamukoma kakanyine kakamwemeza umva 2023 nta bintu bibi byinshi nagiye muhuriramo nabyo ntacyo urashima imana ndashima imana winjiye gute mwaka 2024 rero ok mwaka 2024 nawinjiyemo neza numva mfite goals umva ni nyinshi cyane uraduhitana noneho ndabica uratwica Cynthia rero nk'uko muri kubyumva niwe tujye kuganira ugiye kumenya byinshi ushobora kwibaza ni muntu ki kuri we Cynthia uradufasha uzamure imikoro kugira ngo nyine abantu babashe kumva neza Cynthia ni muntu umeze gute mu magambo make wakisobanura gute wowe ku muntu utakuzi Cynthia ku muntu utanzi ni umuntu ukunda guseka I can see ukunda guseka ukunda inshuti ukunda gusabana n'abantu ikindi kandi Cynthia ni umuntu ugira icyizere nyine ukunda kwizera cyane ugira icyizere cy'uko ibintu byose bishoboka uwo niwe Cynthia nta kindi wamutubwira hafite imyaka ingahe atuye hehe Cynthia afite imyaka 22 atuye i Nyamirambo atuye i Nyamirambo Cynthia ni umukobwa se ndagira dutangirane neza amenye umuntu unganira nabo ni muntu ki niba ari mariye cyangwa se ni umukobwa arubatse cyangwa ok Cynthia ni umukobwa ntabwo yego ko ndetse ko mvuga kubaka kubera iki si uri kubishyira kubaka kwishyigiye ugira ngo biroroshye ntabwo byoroshye ntabwo ubusagize umuntu uza akakubwira ati tugende ntabwo wagenda tugende gutyo gusa yego kuko ubwo nagenda nishingikirije iki urashaka kwishingikiriza iki ok manya hari umuntu nyine uba ufite vision ubona ko nyine afite inzu azi gushaka amafaranga ntabwo ari buri muntu wese ubonetse ngo tugende ngo nawe ngo Cynthia azajya gushaka umugabo afite inzu ya njyewe nimba nyifite ni kuzashaka umugabo ko nabonye wenda aho ngaho ndaza kuza kuhagaruka nyuma reka tuze tumenye uwo uriwe neza Cynthia kuri ubu ngubu ariga ari mu ishuri yarasoje bimeze gute ku ishuri ok ubu ngubu Cynthia nyine ariga university misengira amatsiko ubwo wiga mu wa kangahe
Okay, ndi mu wambere. Uri mu wambere. Usoje vuba cyangwa wari warabiretse? Nari narabaye mbiretse numva nashaka kwiga numva Ewan. Narabirambiwe nyine nari naravuze ko nazaniga nazakomeza. Niki cyagutaye imbaraga zo gusubira mu ishuri? Sha nyine nageze aho ngaho numva numva binjemo tu. Kuri usenti akunda iki yanga iki? Okay, njyewe ikintu nkunda mu bijyanye n'iki. Okay, ikintu nkunda nkunda gusa neza tu. Nkunda gusa neza. Yeah. Ikindi wanga? Ikintu nanga se ni byinshi cyane. Kimwe urahitamo kimwe shuro gishora kuhagarara ibindi. Okay, ikintu nanga nanga inzoga. Nago nk'inzoga? Nago nzi ndazanga. Urazanga. Uko ubivuze nk'umuntu nkaho hari nk'ikintu cyakubayeho se ariko umuntu yanga ikintu uravanga ngo nta muntu utinya ishyamba ahubwo atinya icyo yahuriyeho nacyo. So ushobora kuba warigeze kuzinywa nawe kujya mu kazi reka? Oya, ntabwo nigeze nzinywa ahubwo nazanze kubera hari ukuntu usohokera nk'ahantu ukabona umubebi yanyweye yiyibagiwe nyine yataye ubwenge nyine nkumva birambabaje tumva ndazanze. Niryo mpamvu. Ukora umuntu yasaze mani. Yasaze yasinze. Ugakunda ukabona ntabwo nyine biri kuvamo. Nta cyiza cyaza pe. Kuri wowe inzoga Ewana? Inzoga api? Uciye ahangaha inzoga zigaca ahangaha. Habe. Nta mahuriro nayo. Misengera amatsiko muri secondaire. Yiga muri secondaire ni nk'akahe gatendo waba warakoze ku buryo ushobora kuvuga ngo aka kantu rwose sinshobora kukibagirwa. Okay, nyiga muri secondaire icyo gihe hari ukuntu nyine ubu uzaho kwiga ukabona haje abanyeshuri bake abenshi basibye weekend yatangiye iki ni ukuntu nyine niyirwajije ndagenda ndarwara neza ndarema ndarwara baraterura baratwara ndembe nicyo kintu nanjye bwanyanya nibuka nkumva ndasetse. Wari wirwajije? Nararwaye nanjye ngomba gutaha. Ubwo hari umushuti wanjye wari urimo amagambwa ati ni gute ubundi wowe wiga ku gatanu iki wikendi natangiye twe turi aha ngaha mpita avuga ati wapi ndaje nanjye ndaje ndarwara neza ndarira mari n'ubwa mbere nyine nari mbikoze urarira neza ubundi kera najyaga ndira wenda mbabaye cyangwa se bambeshyeye bambeshyaga nako ndabakurira noneho ndavuga ati amarira nagiye kuyashaka mpaka ze ndware ndarwara nyine birakunda birakunda urumva rero wakoze udutendo muri segonde niba ahantu umuntu ashobora kuba yarakoze utuntu tw'udutendo nanjye hari utwo ngenda nibuka tuba twarabaye ugasega ugatembagara. Senta yasoje kwiga ryari segonde? Okay, njye nasoje kwiga 2019. Ndi 2019 ndatekereza ko ari naho covid yahise iza mu kwa gatatu gutyo umva. Nyuma yo gusoza ishuri se byari bimeze gute? Ewana shobba bwari ubuzima bukomeye cyane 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 kuko urumva ko twinjiye muri corona dore aho bamwe na bamwe mana we yesu akazi karabuze fofo dansa itagenda ajya kubyinira abantu ese nawe abantu bose bahimba nyine utuzi twinshi kugira ngo akagenda umugabo akamwishyura akagenda kubyinira abagabo nyine bakamuha amafaranga. Okay, njye narabyumvise ariko mba numva njye icyo gihe numvaga ikintu cyose nako ikintu cyose nabona kirimo amafaranga nagikora. Okay, hanyuma wowe hanyuma rero nyuma nyine yo gusoza ishuri urundi hari ukuntu umuntu yasohoka umuntu ava mu ishuri bakamubwira ati karibu mu bushomeri noneho iyo bazize muvuye mu ishuri n'ubundi ubwo bushomeri busanzwe buhari noneho hagiyeho na korona ubuzima bwa Cynthia nyuma yo gusoza ishuri bwari bumeze bite? Ubuzima bwarakaze ibintu byose birahinduka wajya ahantu ugiye gushaka akazi wapi bikanga noneho njye nararebye ndavuga reka nigeze kurabiza ibikorwa byinshi byari byarafunze ahantu hose barafunze asigaye ibikorwa bikeya none ndavuga se ndahera he njya gushaka akazi noneho ubwo kuri mikoro kugira ngo tumve neza ubwo noneho ndareba burahantu na hamwe njye aho twapurayinze bikanga abashuti banjye ngo niho mujyana ahangaha baguha akazi bikanga twagabanyije abakozi ibintu byarahindutse mutegereze nyuma tuzabahamagara ugategereza guhamagara wapi noneho ukara kuguma wicaye mu rugo ukeneye gusa neza urabiza abakobwa dukeneye utuntu twinshi noneho kujya kwaka mu rugo meet you imyenda ikikwisukisha nyine nawe ubwawe ukabona birabangamye nk'umuntu urangije kwiga. Okay, noneho ubwo
narajye ububari bwari bwarafunguye ariko nabwo bakoraga amasaha make ndavuga ati reka ndi wahantu njya gusaba akazi kubuwaita ndagenda aho ngiye gusa hose bakabona ngo uracyari mutoya zaniranga muntu ibiki ntabwo twaguha akazi manoro ndibura neza hose ngiye bikanga ubwo nyine hari umukobwa umushuti wanjye yambwiye ati ngwino wowe nkurabure dire utaragera aho ngaho se iki gihe ku myaka bwo ufite imyaka cumi nari mfite imyaka cumi n'umunani hari cumi n'umunani icyo gihe nta ndangamuntu wakagira cyangwa nari nyifite hanyuma se kuki bakwanga kandi iyo ndangamuntu ifite babonaga ngo ehe ndi mutoya bakavuga ati wowe ntabwo twagukoresha hanyuma komereza noneho uwo mbeba arambwira ati ngwino nkujyane ahantu arambwira ati se bo bakoraga ibintu byo kubyina mu manayiti karabu arambwira ati ngwino mu manayiti karabu kuri aba bebi babyina noneho arambwira ati wowe urasa neza uri mwiza kuko hariya niho abagabo baba bahari bafite amafaranga barakuraga bati kano kana mwariganye cyangwa ni inshuti yanjye twe duturanye we yari yaravuye mu ishuri ajya muri ibyo ngibyo twe dukomeza kwiga noneho ndangije kwiga mbona we afite amafaranga arasa neza ndibaza se wandangiye arambwira ati ngiye birabe n'ibyo nkora kandi noneho iyo uri umukobwa mwiza ukaba usa neza nawe arabyumva ahita ambwira ati rero wowe ngwino nkujyane icyo gihe hari ahantu bakoraga igisenyi noneho ndagenda bwa mbere njyayo arambwira ati wowe ngwino ubanze urebe ukuntu bikorwa rero niba wabikora ndagenda mbona abana duha amafaranga babaga bagira gutya bajugunya amafaranga nyine ndavuga ati ibi bintu ngiye gute urirandusha iki gute ngiye ntabikora urumva noneho ubwo ngubwo aragira ndagenda nyine ndareba nyine ndavuga toke ntaribi nabikora arambwira ati wowe bisaba ubwo kari akazi ko kugira gute kugira ngo dusobanurane n'abantu kugira ngo babyumve kari akazi ko kubyina mu bubari bano bana babyina mu tubari noneho arambwira ati bisaba kuba wambara neza ufite imyenda myiza amahaherezi inkweto nziza ku buryo nyine nawe umubosi ajya kuguha akazi abona ko abakiriya bazagukunda uzamwinjiriza ubwo ni ukubyina mu tubari kugira ngo wenda n'abantu badukurikiye neza babyumve hari ukuntu ushobora kuvuga ngo kubyina umuntu ntabisobanukire neza ni ukumansura aha ni ibyo ngibyo abantu benshi barabizi kumansura nyine ko akunda umubeba agenda akabyina iki abantu bakamuha amafaranga noneho mbeba arambwira ati bino bintu wabikora ndavuga ati ndeba amafaranga arimo ndeba n'ukuntu nicaye mu rugo nta kintu ndi kwinjiza nkeneye telefone nziza nkeneye kwa ndavuga ati nubwo abantu mu rwanda babifata nk'akazi kabi ariko n'ubundi akazi kabi kagurisha keza ndavuga ati reka ngende mbikore ubwo mbwa arambwira ati ugomba kuba usa neza byabagamo amafaranga ku buryo nanjye numvaga ko ndamutse mbikoze nshobora kubikora nkakuramo n'amafaranga akaba nagira ikindi kintu cyanjye nikorera ok ubwo bwa mbere njya kuri stage numvaga mfite isoni ewana ubwo muba mwambaye gute twabaga udukanzu tugufi n'udukweto tw'uduhaherezi nyine tugufi nyine turi sexy ok noneho ubwo narabuze ati life iri hanze ahangaha ntabwo nayishobora kandi ahantu hose byari byaranze nyine gusa neza itegeko ryari kuba mwambaye amajipo magufiya haramutse haje nk'umuntu wambaye ijikanzu nk'iyanjye ntabwo byari gukunda oya hari abakoraga bambaye birebire aho kubwira babaga bambaye ibintu birebire n'ibipantaro n'ibikibo babonaga ko wambaye nabi rwose iyo babaga bambaye ibipantaro ibikanzu ibiki ntabwo babaga bambaye ntabwo babaga gusa neza nyine ku buryo n'umubosi avuga ati uriya mukobwa ntabwo azi kwambara ntabwo nzi ngiye kumuha akazi ubwo rero nta handi wabonaga akazi bajya gukora ahantu nyine hafi ok umunsi wa mbere njyaho kuri stage ewa nari mfite isoni ntabwo wabyumva
no ndagenda barangigisha babikora gutya ugenda gutya nyine ukora uturirimbo tumeze gutya nitwabakiriya bakunda ewan bwa mbere njya kuri stage kubera amafaranga nese mbona amafaranga ndi kwinjira ndavuga ati akazi na oya to be honest ni nk'amafaranga ngaye baguhaye bwa icyo gihe byabaga ari 10,000 ku munsi ese bayaguteraho bagenda bayaguteraho oya babaga bari bukwishyure 10,000 ku munsi ubwo nyine hatarimo amatipu amatipu yandi abakiriya baguha wajya kubona ukabona ukiye nka 30 wenda ubonye tipu ya veni ukumirwa ati ntabwo akamva ese uri kubyina wenyine ubahazamukaba n'umukabyinana oya uri kubyina wenyine uri kubyina wenyine narumvise ngo abantu ngo babambaye nyine imyenda y'imbere nk'amasuve twebwe twebwe aho ngaho nyine ntabwo bagutegeka ngo ambara gutya ariko nawe ureba utuntu nyine turi butume abakiriya babona ko nyine usa neza ubwo rero uragiye urabyinye bwa mbere ndabyinye mbonye amafaranga atashye no ikibazo mu rugo icyo gihe mu rugo arambaze se usigaye ukorera hehe ndababeshya ati nsigaye ncururiza ahantu nyine ku mushuti wanjye wambaye akazi nsigaye mucururiza icyo gihe wari uri gisenyi niho wakoreraga nawe ati naravuga tokenari ku mubyeyi n'ubundi nawe avuga ati ubwo nyine ndakomeza ndakora ariko nyine ukajya ubona abantu ngo ngo ndebera ngo yigize ikirara ngo rebaga ibintu asigaye akora ngo asigaye abyina mu tubari iki ego mva aho ugezeho singiye koko wajya ahantu ngiye ngo wa mubebi ngo kumbe ngasigaye ngabyina ngo mu tubari ndagenda noneho nkajya ngera aho ngaho nkumva ariko se kuba babivuga njye mbibona n'amafaranga binyinjiriza hari ikintu bitwaye aho gato kenaribye noneho ukajya ubona nk'abantu ngo ese ngo ukure umukobwa mwiza ngo gute ngo waje gukora ngo kano kazi ngo gasuzuguritse iki ahubwo ati njyewe akazi nkora mfite impamvu ndi kugakora mfite purpose Cynthia akazi ujye kutubwira nyine ko kuba warakoze ubumansuzi cyangwa se warabaye umumansuzi ni akazi abantu muracyumva ngo ubumansuzi nyine atayumva yuko ari uku akumva ukundi kwa hari ukundi kuntu akumva ndashaka kutubwira none iyo life none utangiye neza muri ubwo bumasuzi utangiye kugakora neza byagenze gute utubwire nyine umuntu utabizi uraza no kudusobanurira ko hari ukuntu gafatwa hanze aha nanjye ndimo hari ukuntu nyine urumva ntabwo mba nzi n'ibikorerwayo ariko wowe wabagezeyo uratubwira biba bimeze gute okay akazi ko kumansura abantu bagafata ukuntu butandukanye ariko nyine ikintu nabonye kuko urumva nibwo buzima nabayemo nyuma yo kurangiza kwiga mu bihe bya covid ibintu byakaze akazi karabuze buri wese nyine uko umeze n'ubundi ntacyo uhinduraho niba usanzwe n'ubundi unywa amayo gusinduka ukajya utunywa amatabi ubigumamo gutyo ariko njyewe noneho barazaga ko mbaze se ukora gute biriya bintu utanyweye inzoga ubikora gute utanyweye inzoga nawe ati njyewe bifata nk'akazi nk'uko wakora akazi gasanzwe ntabwo bisaba ngo wanyweye amayoga ibiki njyewe kwa ko nabaga nzi icyo nshaka mvuga ati nyine ndashaka amafaranga narazaga nkakora hitahira ejo nkagaruka nkakora nkitahira gutya noneho abambonye hari n'abantu babona abantu bakajya ngo ni uburaya ngo iki ngo babaje kwicuruza iki wapi buri wese uko umeze n'ubundi uko umeze mu buzima busanzwe n'ahantu hose mu kazi ni ko ukora ariko hari n'abandi babikora bashaka nyine ayo mafaranga yo kwigurisha nicyo kimwe n'uko ushobora kuba waba ukora no mu biro cyangwa hehe ukagenda ukishinza kuri wa bosi uko n'ubundi umeze niko n'ubundi mu kazi kose wakora niko biba bimeze hanyuma rero uradushushanyiriza ashaka kudushushanyiriza utubwire ati imibereho yanjye wenda mu gihe gito wahamaze byari bimeze bite ko biri kose akazi kose kameze nka kurya noneho niba wari ugiye uri poze uburyo umuntu iyo afite intego n'icyo ashaka hari ibyo agomba kwirinda ndetse hari n'ibyo usanga haba harimo imbogamizi uko byagenda kose byagenze gute wowe wakoze iki kugira ngo wirinde ni nk'iki cyakubagaho cyane ukagerageza kukirinda kugira ngo kitakubaho ikintu cyambagaho cyane nkagerageza kukirinda ni inzoga abantu bose ngo ngo ntabwo nk'inzoga ngo wapingura ngo nta kintu twavugana nayo ngo ntabwo twasangira noneho ugasanga n'ababebi dukorana babaga bari kwinywera amayoga iki
ngese ngo kwera cyo utamunze ngo waje ugerageza basi ngo nawe ubwo nyine barambinzi ko arahora nk'inzoga nyinganyina nkicara nk'ahantu inywera fanta inywera ibiki nkategereza ko time yanjye igera nkajya kuri stage buri muntu wese yari afite igihe cyo kugerwaho cyangwa aha buri muntu wese yabaga afite igihe cyo kugerwaho tukaza turi nk'aba baby nk'abatatu cyangwa se bangahe ukabona umwe yambaye ubusa ya ayambaye busa agiyo kagati nyine wenda nibwo buryo bwabaga siko ari bubone mu mafaranga menshi ko ari bubone yambaye busa nyine akajyaho none wowe wajyaho utabwambe ngwe ngibikingo rya kuno yambaye ngo wowe ngo kudakuramo ngo kuramo ukwamo ubwo nyine nge nubundi ibyo udakora nagwa bikora nge nkigendera ni nk'izimbogamizi zakobayeho kuko uko biri kose ako kazi ukuhura n'abagabo none wambaye gutyo hari n'ukuntu muwamufatwa nuko wenda utarabitubwira ariko hari ukuntu muba mufatwa hari umuntu ujya mu kabari avuga ati reka njye kureba abakobwa se nta muntu ugeze kukubwira ngo reka nkugure ese nta muntu ugeze ugufatirana nyine muri ubwo buzima wari urimo ushaka imibereho ya birumvikana birumvikana ngiye ikintu cyambagamira nkana ukuntu avuga Christe Jinga ngumva ngo ngangahe se ngo tugende ngo ngangahe se ngo tugende ngo ati ngiye reka reka ngumva akanyaka bwa boss ngo uriya mukobwa wawe ngo arirata ngo nuka tuzana ngo akobwa biratanga iki ngo ntaga bashaka ngo kutuvugisha ngo ibiki n'ibiki noneho nyine nibyo bintu byambangamiraga ni nk'ikihe ni hiryari nta munsi wenda umugabo wigeze kugusagarira rake ngo dutanyize kuri story wenda yaho ngo uko byagenze ok hari nyine ukuntu mu tubari hari ukuntu abantu baba basinze bagize gute noneho njyewe hari umubosi wari uri aho ngaho ari umubosi ari no gufresta amafaranga menshi noneho arambwira ati uriya mwana naze dusangiye ndagenda turasangira icyo gihe ndi kunywa bamaji noneho sinzi ukuntu nagiye kuri toilette gatoya nimba yarashyizemo ibiki ashobora kuba yarashyiremo ibintu kuko naranyweye noneho numva ntago nzahantu ndi numva ubwenge butangiye guhinduka noneho ubwo sinzi ukuntu byagenze mba nisanze iwe iwe mu rugo muri salo nicaye muri salo ubwo bwari bwakeye oya byarimo amasaha cyenda z'ijoro ndibaza se byagenze gute ntanekereza ko ibyo bintu aribwo byari bitangiye gusa nkaho binshiramo ndibaze se nageze hano gute biranungura ndeba isakoshi yanjye nayo mfite imyenda yanjye inkweto nyine ubwo ibyo nanazanye mu kazi mbona nabyo mfite kuko nagiye gutyo nanambaye ndibaze se ibi ni ibi nayo gase nageze hano utarambwira ngo twazanye ibiki n'ibiki ngo twazanye ngo hari wabinyemere nyine numva ntabwo ndi kubyibuka neza ok none ahita mbwira ngo nguzane ngo ikindi cyo kunywa se mutavuga ashobora kunzana ikindi cyo kunywa akajya agashyiramo ibindi ndamvuga ati wapi ntacyo kunywa nshaka nta kintu wamubajije se ngo umubaze nageze hano gute narabimubajije arambwira ngo namubwiye ngo ndashaka kuza kumusura ibiki n'ibiki ambwira ukuntu nabivuze nibaza ukuntu navuye ku kazi ako kanya yari umugabo ari kubona ko akuze ntabwo wagize ubwoba wenda nguvugire ngo hari n'ikintu cyabaye ati ibaze abaye yamfashe nko ni igiki waba waramubwiye rero sasa naramubwiye ati ni gute nageza ngo we ahita anyumvisha ukuntu ari njye wabimusabye ahubwo imagine hanyuma bigeze gute watinze gute uva aho ngaho maneza urumva ubwoba bunyishe mu ruzu iki ati ngo we ngo wabinsabye ngo none ngo utangiye ngo kwihinduka ngo kandi ngo arebe yambwiye ngo nze ngo ushaka kuza kunsura ngo ibiki ngo ushaka kundaza hari ukuntu mujye bavuga ngo kariya kazi n'ubundi ngo mupfa abagabo ukavuga ngo ngiye mfite umukiriya wanjye ngo urane umukiriya wanjye ubwebwe ngo ntabwo byajyaga bibaho ugasanga nko mu bebi ngo njye ngo ndiya ngo ni umugabo wanjye ibiki ya n'umuntu ngiye hari nk'igihe nabaga nicariye nkabona umuntu arambwiye ngo nese ngo nkwishye ngo nkugure ko nagumure yabwa ngo nkwishye ngo nkugure ngo ubyange nkaba ndamubwiye nkwishye ngo iki najya kumva ngo ngumva ngo uriya ngo ni umugabo wa kanaka ngo ehenge ibiki n'ibiki arambwiye ati ngiye ko ari umugabo we nabyo nzi umuntu aranguriye bisanzwe ariko nyine hari aba bebi bagenda babipfa ngo ye ngo umugabo wanjye ngo ni gute ngo yaguriye kumva nyine kuko ngewe ukuntu nabaga ameze muri ubwo buzima nabayemo
nakundaga kuba ncecetse cyane ku buryo n'abantu barazaga bakambaza isi uriya mwana kuki atajya avuga narayindaga nkakora akazi kanjye nava kuri stage nkagenda nkicara ahantu nkigira muri telefone nyine ukabona ko ntago nshaka kuvugana n'abantu cyane uko wasangaga harimo aba baby bo babimazemo imyaka myinshi nyine ivuga ati ntago namera nkabo wewe mama arabimbaza kuko mama ni umuntu unyizera cyane nyine azi ko nzi ubwenge ewan nubwo ati wapi n'abantu bagira amagambo nyine twahuriye nasohotse bisanzwe ko wasohoka n'abashuti bawe aravuga ngo nigize indayanga ibiki ni ba banyeshyari nyine ubwo nyine ngira amahirwe mama barabyumvisha okay ndakomeza ndakora covid igenda irangira ubu ngubu nyine ariko nakoraga mvuga ati mfite purpose yuko ngomba gushaka amafaranga nanjye nkagira ikintu cyanjye nikorera kuko ntago wazaza washakaga igishoro amafaranga hari nk'abo twakoranaga ukabona nimba bamuhembye n'izo 40 umunsi umwe yaranyweye agiye mu bahungu barabaguriye ari ukuntu numvise ngo arakantu ngo arakazi ukora nyine ukaba addicted cyane kuko azi nako biragoye cyane kugira ngo ugasohokemo wowe wabishoboye gute senti ewa biragoye cyane kugira ngo ugasohokemo ntago nabeshye kubona ya mafaranga ya buri munsi yako kanya navuge ngo uricaye ngutegereje ngo ukwezi ngibiki wapi njye naratekereje aho gase aka kazi ni ntakavamo hakiri kare nzarinda ngira imyaka 30 nkigakora ese ngize nk'ibyago bakanirinda nabyara umwana nyikora aka kazi ndavuga ati ngiye kugerageza nanjye nshake mpere hasi nemere njye mbona aya mafaranga makeya ariko nkavemo kuko ndabizi ko bizangora kukavamo kuko ni benshi nzi bakigakora bafite n'imyaka 30 gutya avuga ati njyewe ngomba gushaka amafaranga nkakavamo ntabwo nazagira imyaka ingahe nyigakora ese igihe mu rugo bazamenya ko narabeshye nkakora reka mbivemo hakiri kare mu rugo bataranabimenya rero naje kubona amafaranga nyuma hari umushuti wanjye nyine wakoreraga mu mujyi afite agaseta yacururizagaho ndavuga ati bimeze gute ndagenda mwegera yacuruzaga imyenda ngenda mwegera bimeze gute umuntu yatangiza ngahe ibiki n'ibiki ndayashaka ubwo mfite n'umuwonkere wanjye uba hanze nawe anyongereraho ndambwira ati nshaka gukora iki n'iki arambwira ati wowe panga ibintu byose ubundi umbwire amafaranga abura okay noneho hari ukuntu nyujya gukorera igisenyi nabona gukora igisenyi inkweto zaho nyine urabizi ibintu by'igisenyi ntabwo biba bihenze noneho ndavuga se ko ngenda nkagura inkweto waragenda ukabona nk'inkweto mu mujyi wagenda bakaguca nk'ibihumbi 30 ukayibona nk'ibihumbi 10 ndavuga ati ngiye ngiye mfata igikapu nkagenda nkarangura nkazana izi nkweto nkazishyira ahangaha buri nkweto ntangira kora amafaranga nagenda nungukaho ndavuga ati noneho izi nkweto nzaza ngenda nanazicuruza mu babebi bamwe twagiye dukorana amahahirizi ibintu nk'ibyo ubwo ndatangira najyaho gukorera nk'igisenyi nkafata igikapu nkazana inkweto nkeya nkashyira aho ngaho nkabona baraziguza amafaranga arinjiye gutyo noneho nza kujya aho ngaho mbivamo ariko kubivamo byarangoye nyine koko naramenye kuva muri biriya byo kubyina kuva mu kabari byarangoye kuko nyine nari ntangiye kujya nkunda vibe yaho uri kumwe n'abantu ibyo nakubwiraga ngo ati biriya bintu nkurikije n'abantu wenda bagiye babikoramo twagiye tuganira batanze ubuhamya niba ari ikintu cya mbere kiba kibagora nacyo kibamo nyine umuntu aba addicted cyane noneho ndimo kubivamo hari nk'igihe nagiye kubona ukabona umukiri ngo ese ngo uko mfite nk'akajana ngo ntago waza ngo mu rugo ukambyinira nkakwishyura nahita ntekereza ukuntu numva nabivuyemo nashaka no mu rugo mwajyaga mujya mu rugo rw'umuntu oya ntago njye nari najya mu rugo rw'umuntu ariko hari aba bebi numvaga babikora njye nari ntarajyayo noneho umukire arambwira ati waza ushaka ngahe na 300 ndayaguha ariko uze ahubwo se ngiye akamfata ku ngufu cyangwa se ko twirukira amafaranga ngiye akamfata ku ngufu cyangwa se akaba yananyica urabizi ibintu byateye n'ukuntu ugenda umuntu akakwica iwanyu bakakuburira irengero ndavuga ati wapi reka nemere n'ubundi nkorere make yanjye ariko ntuje numva ko meze neza umunsi utangira noneho kubivamo neza ni ryari kugira ngo tugane ku musozi w'ikiganiro umunsi nanjye kubivamo ubwo hashize nk'umwaka mbikora
nyuma y'umwaka nyine nari narabonye amafaranga ntangira ubwisete yari yarabonetse ndishyura nzana inkweto nshyira aho ngaho ewa nambona ko nyine ibintu bitangiye kugenda neza noneho nka ba bashuti banjye bakajya bamamagara ngwino tubonye akazi aha n'aha ngwino tubonye akazi aha n'aha hari amafaranga iki nkumva nyine birimo birangura cyane ahubwo se nzabijyamo ibyo ndi gucuruza ninde uzabindebera ese ninde muntu nzizi navuga ati mushyize aha ngaha wenda azajya bincururiza nanjye njye mu kanya hagati wapi reka ngume muri iki kintu kimwe nagiye n'ubundi nk'uko imana yari yaramereye umugisha muri biriya n'ibi ngibi izamfasha imere mu mugisha hanyuma ubwo uratangira uraje ndatangiye ndaje ndacuruje mba nzakubyibagirwa neza kuri ubu ngubu niko kazi nkora kuko njya mu gucuruza inkweto nahuriyeyo n'abandi bashuti ntangira kumenyana nabo ubwo nyine ngenda nibagirwa abandi twakoranaga ubu ufitemo inshuti zawe magara nduvuga ati ngiye gukorera ahangaha ngwino tujyane nyine muhora muganira buri munsi mutera sitori za buri munsi nyine mani byarangoye nyine kugira ngo mbibagirwe kuko urabizi iyo akenshi ahantu ukorera aho wirirwa niho inshuti ugenda uhura nazo ugenda uhura nazo kuri ubu ngubu senta ari gucuruza imyenda ye ndi gucuruza inkweto uri gucuruza inkweto wawe ku mafaranga wakuyemo hariya nkuko watangiye utubwira ngo niyo eri papasi washakagamo ni igishoro washakagamo kugira ngo ucuruze fesitasiyo intego yawe wayigezeho cyane kuri ubu ngubu sentia wamutandukanya gute na wa musentia wabyinaga okay kuri ubu ngubu hari n'abantu duhura bakagira ngo ndacyabikora atambwira ati nkorera nabivuyemo ngo ni gute birabiru ngo abivuyemo iki kuri ubu ngubu nyine nta kintu gitandukanye cyane kuko n'ubundi ukomeze na hariya niko nabaga ameze burya akenshi iyo umuntu akura agera ku iterambere biba bigaragara yuko nyine ari ikintu ari achievement ari kugenda agira mu buzima senta mu myaka itanu arifata gute ariyumva gute azaba ameze gute ntabwo mbese ukuntu niyumva ntabwo nabikubwira ngo ubashe kubyumva dushushanyiriza utubwire umuntu wagize intego akavuga ati agafata akiha nyine intego zo kuvuga ngo ngiye gukora aka kazi ka kandi abantu dufata nk'akazi nyine dutekereza ko abantu baba bigurisha bakora ibindi bintu akaravuga ati ngiye gushaka igishoro yarangiza akakibona noneho akaba noneho ari gukora bya bindi yifuje mu myaka itanu misengera amatsiko senti azaba ari uwe muntu okay mu myaka itanu senti azaba ari umuntu ufite shopu yiwe ewana umeze neza nyine nanjye ubwanjye ntabwo mba ndimo ndabyumva kubera ko n'ubundi ikintu navuga ni uko akazi kose nawe zagiye umuntu utinya kuvuga ngo agiye gukora akazi kuko akazi kose wakora ufite intego nyine witwara neza nyine utafite ibintu byinshi bigenda bikuyobya akazi kose wakora kaba ari akazi turi ku musozo w'ikiganiro cyacu rero ni iki kintu ubuzima bwakwigishije ushobora no kubwira abantu b'urubyiruko badukurikiye ikintu ubuzima bwanyigishije icya mbere ni cyo nari ndi kuvugaho bwanyigishije kudasuzugura akazi cyangwa se wowe ubwawe ngo witinye wumve ngo sinakora iki ngiki se bazambona gute bazamfata gute n'ubundi ntabwo wabuze umuntu kugufata nk'uko ashaka kuko icya mbere wowe uba wiyizi ku mutima wawe uzi uko umeze ntabwo rero wabuze umuntu kuvuga ngo agufate nk'uko ashaka akazi nyine akazi ko ariko kose kagurisha keza ariko witonde biterwa n'uko ugakora niba ugiye kugakora n'ubundi uri wa muntu usesagura ugira gute wumva ko ibintu bizahora gutyo ntago ako kazi ntago nta kintu kizima kakugezaho apa yuko wenda ucuruza imyenda tubwiye ko uri n'umukinnyi w'amafilime umuntu ushaka kuguhereza akazi muri filime uratanga platform zawe zakwandikiraho kugira ngo okay ni instagram yanjye ko niyo ndakoresha ni ish sentia okay ubwo abantu bagendera gukora flowing ushaka kuguha akazi akaguhe nibagende bamflowing ushaka akazi akame ushaka ko mwamamariza mukorera iki
nushaka ko umubera inshuti ushaka ko namubera inshuti nabyo nta kibazo yagenda akanyandikira Cynthia reka twemere tugushimire kandi urakoze cyane kudusangiza experience y'ubuzima bwawe ni kuri namwe murakoze cyane kundumira kuko hari benshi bagabibaza se Cynthia ni muntu ki life yiwe yanyuzemo bimeze gute wakoze cyane rero kutuganiriza reka nshimire umuntu wese watangiye atangira arareba iki kiganiro ndetse akaba agije no ku musozo munyemerere nshyira akadomo kuri iki kiganiro nani abibutsa kugira ngo mujye kuri page zacu za platform zacu kugira ngo mukurikirane ibiganiro byacu ndetse mukurikirane amakuru agiye atandukanye ari naho turi ukore subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byacu ni Ange nk'ibisanzwe rero turabakunda cyane bye